ndi gukora akazi. Akazi ki? Tukaza no gushaka ziki tukabyina tukishima umujyango wundi cyoburaga tukunje tukabaho bonaza ba umwana wacu yakana umwana wacu ndibaza kaho bishobotse yakawe yakwikumira hano ko n'ubundi n'umusazi ase no bize ko yakatwabanye kuva mu mashanti yare muyibarizo wabashije kumbabarira kwirengagiza imihangayiko yose nagushyizemo ukemera kwakira ibigeragezo naguteye nanjye ndagushimiye sinabura gushimira Latifa na Nusura namwe bana banjye mwakomeje kumba hafi namwe kuba mwarabashije kumbabarira nkaba ndi kubibonamo nta pfunwe binte kuba ndi kumwe namwe nkaba ndi kumwe namwe numva nta rwikekwe ni ukuri Imana ibahera umugisha umugabo wanjye ari nawe murabizi ko umwuzukuru aba ari umugabo nyirakuru Saidi rwose wambyariye umugabo kandi pe ni umugabo ushoboye kuri iyo nk'umuhaye nanjye mwongereye bindi rwose kuba yarabashije kuba ari we wamenye umugambi mubisha nari ndi gutegura ariko rimwe na rimwe akabika ibanga kugeza ubwo narinze ngeza ku munota wa nyuma aratamvuyemo kandi yaramenye ikintu kare rwose na ari no gushimirwa nawe Imana ikomeze mumpere umugisha zamumpere n'ubushako rwiza muri make rero bavandimwe banjye bana banjye rwose mukomeze mu nsengere mukomeze ntimukanye bagirwe mu masengesho yanyu burya ngo wagutera imwe ntagutera rimwe Satani wanteye akanshyiramo ishyari akanshyiramo ubugome akanshyiramo kumva ko ngomba kwanga umuntu tudafitanye ikibazo n'ejo bundi yagaruka rwose muzambe hafi mujye musenga mushyire mu masengesho turebe yuko umwuka mubi gutatanya b'Imana yahuje wazamvamo ku bushobozi bw'Imana murakoze none rero twakomeza ikirori tukanywa agatifa mwagira mukaza na gacunguro cumu tukanywamo tukabyina tukishima uyu ni umunsi mwiza twari dutegereje ya mwisanzure mwishime cyangwa ufite ijambo naho murishimye ok Tubibonye. Turakize. Asa nyaya amafaranga ko ari menshi sha. Ahubwo ndikora umaze guhenga makubiri uburemere bwacyo. Warekana nka kwakira. Oya buretse ariko. Izo bagitse. Se nasize nakinde. Ahubwo turakize turibagiwe. Niko. Siko ndeba ushaka kunanga mu nzu. Nasize nakinze. Siko. Ubundi iracyari yacu twekwe ko umuba twawufashe. Twatwazanya ariko. Ariko sinana make urama koko suje amafaranga iki nayo icyo uri gushaka nkunzana nagera mu muhanda nambuye ipantaro gusa nta kintu kirimo wenda amerewe n'eshanu wenda nanjye mbe nzifite uzigena na mufuka se kandi nyireka nkubwira ratangi ngiye amafaranga areka nkwereke ibintu byiza sibyo amafaranga ngiye kuyashyira mu nzu ariko ndarengeye kuguramo inzoka inzoka gusa bikarangira na burushete
Nizo ubwo abantu bazabwirwa niki ko tumaze gukira ari kumpa amamiliyoni nayo nkajyanye ngenda nzi. Aya mafaranga reka ahubwo tuyapangiye tuzayibakamo inzu itari iri guhirima. Oya twanakodesha ariko tukaregeza. Tukodesha twaragurishije. Hari ikibazo se? Tuzaneza nabwo reka nkwere. Cego mafaranga. Ngiye kuyabika. Ndakura miliyoni imwe tujya kurya. Ani ndasiga. Ari kuramaho make. Ubwo se ndagwaye iki? Ama frajangwa nayo nayo ngwara ndagura mu byishaka byose nipanara ndayikongora nipanara ndayigura ndayigura uje kunyereka isoko ubwo ntahiri panaro gusa bibe no kurya ndetse ngayangiye kuyabika ubwo bwagaza aho nga uzikari twe bantu tugiye gukira mwagaza aho mbaze nyabika muraho ya nyabika ndakwere Boss, Ibana cyane kuko eh amafaranga bampaye iwe ahubwo nanye niba ndi bushaka ikibanza ubwambe oya ari amafaranga naguhaye nta aya ntabwo akiyabonamo hani bibanza byanga birahenze kenzi miliyoni amafaranga menshi cyane niyo mpamvu rero nanjye umushinga ndimo gupanga aka gasozi kose sibyo kose sibyo so ukuri abandi wa komisiyoneri ubu ndi boss genda umuyobozi wa Ino meza za telefone nazifashe niko sibyo ndabundi rero reka mubiri ubinani twe nitwe abantu dukize turakize ariko banza tumeze icyo tunywa mana se wamuganiwe natumeze ikintu reka namagare poromana ariko ugiye gukorana naya isanzura n'iki eh kubatangiye gukorana n'amafaranga yawe amafaranga afite nazaneranya n'abakoboye ubundi kofi za neza manika waraye emesi waje nje nyemaze mo nje nari mfite icyaka uri umuntu w'umujabo kudapfunduye se mana ubundi ntagafunguza ubundi uba watigise none se ku buzima bwacu sha rwose bamwe wica tube tubyiga Ewe gicupa ry'inzungu riraryoha riraryohereye ariko nyiri undi utaza kurongora umugore nka mama w'abapape ufite ibintu ukagira n'ibyo ngurisha ubu umeze gute mara buriya ni njye muntu watekereje neza uhitamo umugore uko kabisa hasi sinakubwiraga nakubwira ati waritsinze tukayigurisha tukanaryoha tukaregeza buriya ntabwo bampaye make Samyane ni nyinshi nge nazitegereje. Ni nyinshi cyane. Niro ni 15. Ni umubana mende nzu. Inzu. Sibyo rero. Zaza nguhamagara. Ngurire mu baturage. Ndashaka kuzakora umudugudu muri aka gace. Kose. Sibyo. Oya boss, naho ubundi rwose jyewe ndagushimiye. Burya jyewe rero burya ntaha na haruguru gucya. Rwose wakoze kumpereza akazi n'amafaranga kandi nanjye ndakwemereye bwo nubuge no kunkoresha ndakwemereye rwose urakoze cyane ndumva na moto hano hano ariko hano ni ku mugi uhita ufata iyo moto ahubwo rwabo vuba kugira ngo batare kuko ngiye mfite imodoka murakoze cyane rwose murakoze bye sawa cyo gukora uyu mukomisiyoneri n'inyangamugayo nagize ngo arambeshya Uya niyo twakodesha se hari ikibazo Nenzo kagurira tukajya gukodesha Ogo gogo tomeye amayoga aha ngaho urukumva birangiye Ubu seje nta rindi cupu uzakenera Ese ndabanza nguri inzu Abari Ese abantu bakodesha ni baba bameze neza Umva reka nkubwire Uzashakira uwo mukomisiyoneri wahaguri Wazanye uriya mukiriye Anshakira inzu y'icumi wenda uzarye izisigaye Aya ariko Iyo ni y'icumi
Ese kuwe uje kugura icupa ngaha none ndi kwishyura nte kandi abwire icupa katubanze turi hagu kuri icupa ndi kumva ritangiye kunyoboka kubera uburyohe ka ugiye kandi yahagarika ngaha ndaje he hani nyuma zinago kuri toilet ninyo ngaho je nda ampaye ndaje cyangwa tujyane aya waraza tukajyana njye kunyara na mayoga ba nibaguseka abana Mhm. Kugira ngo wende ubone ko ndanagaruka iri nayo kambe nyisize. Nyari hani nyuma. Ako rondi. Si nyisize se. Naje. Kaje nari ku bitubango kamane twinkwara mayoka. Kaje. Ako yaka. Ubundi bona wuzura mu mutwe. Urifatura bizi bibazo nsizemo nakubwe ko ndi guhigo nshobora no kwicwa. Ndakubuza kugira umuntu umubibwira. No sina gwaru bure ari kugwita ariko nge banguri inzo n'ukuru kumwe ako bundi kamaze kugiza ukuri uwa kwemera n'inzo kugatuma bicumene ako mba nje kwa ngukunda yebo kumna kurutso wibye biryo ako ba umbo kwa cyinshi kugiza ukuri n'ubwiza uza hano batwe mwana wa cyana akata No, I'm going to be in the middle of the world.
I'm going to go to the house. Kera kivuna mweta ricyo gitumye nkwa mayoga ngana gutya ibigenda gitegerereje ariko reka nkubwire kanjye ni inkwira mana ama amafaranga akara akazi nubwo nkakurishije nzabanuka nabane ndi cyane shanzana ya nkwira ako bundi bini apfuye sera cyari nzima eh nabone ibira ndase nka pak kunyene na mubuze se ko temera shabaji yawe inkwera imune yafite kofi nanwe ngo bishire ko ni yundo wayinwa ya muhambe ni fanta akakize makano she's a macan man, and when it was a key in the game, Conumvicus. I want to hear any movers away. Kind of an idea was seen. I want to carry him by the cost. I said, I see no wonder. You didn't know wonder. She knew it or I'm going to go to the house.
fundi biri naho mura umwe kuri ya aho ndabona uyirangije eh ndimo ndabisoza wa mukoko arimo se ari eh yewe yo Hewa urjani. Hili wenezi. Makuri ya hii. Para hikos. Hari ya agui. Sasa. Ya. Gari na mkubi yuko. Hari kutu za huka na. Ya shuka kwa huka. Niko bimeze. Ukasohokera mu nzu ntashaka abandi bapangaye nyirihene ko twari kumwe nubagihera nyirihene nako ntabwo dusangira inzoka ariko mukanya fandamubuze Niko.